nyuma y'imyaka 5 ahagararira u Rwanda muri Polonye, ambasaderi Professeur Shyaka Anastase arasoza ubutumwa bwe. Uyu mugabo wabaye ambasaderi wa mbere w'u Rwanda ufite icyicaro i Warsaw kuva yahagera muri 2021, ubu yatangiye gusezera ku bayobozi bakuru b'iki gihugu. Mu butumwa bw'umuyobozi wa Polonye Michal Baranowski ashimiye ambasaderi Shyaka ku ruhare yagize mu guteza imbere umubano hagati y'u Rwanda ndetse na Polonye. Ariko ikibazo ni iki? Ni biki byaranze imyaka 5 Professeur Shyaka yari amaze ahagararira u Rwanda muri Polonye? Ku cyubahiro rwe ruvugwa nk'urwafashije kuzamura umubano w'ibihugu byombi, kandi ninde ugiye kusimbura i Warsaw? Umunsi turarebera hamwe amateka y'izi nshingano by'ambasaderi Shyaka asize muri Polonye ndetse n'uwo u Rwanda rwahaye inshingano zo gukomeza uyu murongo. Uyu munsi rero turavuga ku mpinduka muhagarariye u Rwanda mu mahanga, aho Professeur Shyaka Anastase wanabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu y'ambasaderi w'u Rwanda muri Polonye asoje ubutumwa bwe nyuma y'imyaka 5. Yageze muri Polonye muri 2021, ambasaderi wa mbere w'u Rwanda wari ufite icyicaro muri icyo gihugu. Mu gihe arimo gusoza inshingano ze, Michal Baranowski, minisitiri wungirije w'iterambere ry'ubukungu n'ikoranabuhanga muri Polonye, yashimiye Shyaka ku bikorwa yakoze mu guteza imbere umubano w'ibihugu byombi. Kandi hari ikindi kintu cyihariye cyagarutsweho, ambasaderi Shyaka azi ururimi rwa Polonye kandi yize muri iki gihugu. Reka rero turebe imyaka 5 Warsaw uko yagenze. 2021 u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kurushaho gushimangira umubano warwo na Polonye. Professeur Shyaka Anastase ahabwa inshingano zo kuba ambasaderi w'u Rwanda muri Polonye. Igihe ntabwo yari asanzwe ari umuntu utazwi mu rwego rwa politiki n'imiyoborere. Yari yarakoze imirimo itandukanye mu Rwanda ndetse yari yarabaye umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere RGB, kwa yaroherejwe muri Polonye byari bifite umwihariko. Yaragiye kuba ambasaderi wa mbere mu Rwanda ufite icyicaro muri Polonye. Ibi byari ikimenyetso cy'uko umubano w'ibihugu byombi wari ugiye kurushaho kwaguka, kandi kuba yari yarize muri Polonye ndetse akavuga ururimi rwaho byari indi nyungu mu kazi ko guhagararira u Rwanda muri iki gihugu cya Polonye. Kuki Polonye rero ari igihugu cy'ingenzi ku Rwanda? Kugira ngo dusobanukirwe akamaro k'izi nshingano, tugomba kubanza kureba umubano hagati y'u Rwanda na Polonye. Polonye ni kimwe mu bihugu bigize umuryango umwe bw'Uburayi, kandi igihugu gifite ibikorwa byinshi by'inganda, ikoranabuhanga, ubucuruzi ndetse n'uburezi. Ku Rwanda umubano w'ibihugu niba ushobora gufasha mu ishoramari, ubucuruzi, ikoranabuhanga, uburezi, ubukerarugendo ndetse n'ubufatanye bwa diplomasi. Urumva ko ni ibintu u Rwanda rushobora kungukiramo cyane, rukungukiramo kandi n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri izo domaine zose nari maze kubabwira. Ambasaderi afite uruhare runini, ntabwo ahagararira igihugu mu mihango gusa, agomba gushaka uburyo ibihugu byombi byakomeza gukorana mu nzego zitandukanye. Mu butumwa yashyize kuri konti ya X, Michal Baranowski yashimiye ambasaderi Professeur Shyaka Anastase ku ruhare yagize mu guteza imbere umubano w'u Rwanda na Polonye. Baranowski yavuze ko Professeur Shyaka Anastase yakoze byinshi mu guteza imbere umubano w'ibihugu byombi. Yagarutse kandi ku kuba Shyaka avuga neza ururimi rwa Polonye ndetse akaba yarize muri icyo gihugu. Ibi ni ibintu bifite akamaro kanini muri diplomasi, kuko iyo uhagarariye igihugu mu kindi gihugu, uzi ururimi n'umuco waho, bishobora koroshya uburyo bwo kuvugana n'abantu ndetse no kubaka umubano. Baranowski yashimiye ambasaderi Shyaka imyaka yamaze akorana n'abayobozi ba Polonye. Mu butumwa bwe yagize ati, urakoze ambasaderi kubera imyaka y'ubufatanye. Aya magambo agaragaza ko uruhare rwa Polonye rwabonaga uruhare rwa Shyaka, ngo ndavuga uruhare rwa Polonye nyine babonaga uruhare rwa Professeur Shyaka Anastase wafashije umubano w'ibihugu byombi. Ambasaderi Professeur Shyaka Anastase nawe yagarutse ku buryo yakiriwe muri Polonye. Yashimiye abamufashije ku kazi ke ndetse n'abamweretse urugwiro muri iyi myaka yamaze muri iki gihugu. Mu butumwa bwe yashimye ubushake bwo gukomeza guteza imbere ubufatanye hagati y'u Rwanda ndetse na Polonye.
bigaragaza ko gusezera kwa ambasaderi atari ugusoza akazi gusa, ni n'igihe cyo gusubiza amaso inyuma ku mubano w'ibihugu byombi. Iyo ambasaderi asoje inshingano ubusanzwe hari byinshi abasize yubatse cyangwa se abasize byubatswe: umubano n'abayobozi, umubano n'inzego za leta, umubano n'abikorera, umubano n'amashuri ndetse n'imiyoboro ya diplomasi. Ibi byose nibyo ambasaderi mushya bagomba gukomerezaho. Niki rero Professeur Shyaka Anastase asize muri Polonye? Ntabwo byoroshye gupima akazi ka ambasaderi mu ubare w'amasezerano cyangwa inama yakoze gusa. Diplomasi yubakwa buhoro buhoro, gushaka ahantu hakwiye, abantu bakwiye, no gushaka abayobozi bumva neza igihugu hagarariye, no gushaka abashoramari no guhuza inzego, no gufungura imiryango y'ubufatanye kandi gukomeza kugira igihugu cyawe ahantu gifitijwe. Mu myaka 5 Professeur Shyaka Anastase yari umwe mu bantu bagize uruhare mu kubaka imiyoboro hagati ya Kigali na Warsaw. Noneho ikibazo gikurikira: ninde ugiye gusimbura Professeur Shyaka Anastase? Kwa 10 Kamena 2026 Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Nyakubahwa Paul Kagame yashyizeho Colonel Retired Jenot Ruhunga nka ambasaderi mushya w'u Rwanda muri Polonye. Colonel Retired Ruhunga asanzwe azwi cyane mu nzego z'umutekano n'imiyoborere y'u Rwanda. Yabaye umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, none bagiye gufata inshingano nshya ya diplomasi. Uvuze ko u Rwanda rugiye kugira umuntu mushya ushinzwe gukomeza umubano na Polonye. Ikibazo kizaba ari ukureba niba azakomeza umurongo watangijwe mu myaka 5 ishize cyangwa niba azazana izindi gahunda nshya. Ambasaderi mushya azasanga umubano w'u Rwanda na Polonye umaze kubakwa, ariko hari byinshi bizaba bigomba gukomeza. Icyambere ni ubucuruzi n'ishoramari. Polonye ifite ibigo byinshi bishobora gukora imari mu Rwanda. Icya kabiri ni ikoranabuhanga. Polonye ni igihugu gifite ubunararibonye mu ikoranabuhanga n'inganda. Icya gatatu ni uburezi. Kuba Professeur Shyaka Anastase yarize muri Polonye bigaragaza ko uburezi ari imwe mu nzira ishobora guhuza abaturage b'ibihugu byombi. Icya kane ni diplomasi. U Rwanda rukomeje gukorana n'ibihugu byo mu Burayi mu bibazo bitandukanye bya politiki n'ubukungu, kandi Polonye ishobora kugira uruhare mu biganiro by'Uburayi ku bibazo bya Afurika. Ikindi kintu mu mutekano ari cyo Polonye n'u Rwanda bafatanya. Ubwo turebye impinduka z'abadiplomate ntabwo ari uguhindura umuntu umwe gusa, ni ugutanga icyerekezo gishya. Professeur Shyaka yari afite umwihariko uko yarize muri Polonye kandi akavuga ururimi rwaho. Ibyamworohereje kubaka imiyoboro yihariye. Ubu Colonel Retired Ruhunga azinjira mu nshingano afite ubunararibonye butandukanye, cyane cyane mu nzego z'umutekano n'ubutabera. Ushobora gutuma ubutumwa bwa diplomasi bw'u Rwanda muri Polonye bwibanda no ku bindi bice, ariko icy'ingenzi ni uko umubano w'ibihugu byombi ugomba gukomeza kurenga umuntu umwe. Nyuma y'imyaka 5 rero ahagarariye u Rwanda muri Polonye, Professeur Shyaka Anastase arasoza inshingano ze. Yageze i Warsaw muri 2021 ambasaderi wa mbere w'u Rwanda ufite icyiciro muri Polonye. Mu gihe asezera abayobozi ba Polonye bamushimiye uruhare yagize mu guteza imbere abantu b'ibihugu byombi. Nawe yashimiye Polonye uburyo yamwakiriye n'ubufatanye yahawe. None umwanya ugiye guhabwa Colonel Retired Jenot Ruhunga wahoze ari umunyamabanga mukuru wa RIB wagizwe ambasaderi muri Polonye. Oya akaba yarabigizwe kwa 10 Kamena 2026. Ngo nuko bimeze rero. Wowe atubwirwa n'iki cyo utekereza ko ambasaderi Colonel Retired Jenot Ruhunga yakomeza kwibandaho mu guteza imbere umubano w'u Rwanda na Polonye, kandi ku rundi ruhande rwa Professeur Shyaka Anastase n'icyumva yakoze cy'ingenzi mu myaka 5 yamaze ahagararira u Rwanda muri Polonye? Andika igitekerezo cyawe hasi muri comment, kanda subscribe n'utarakanda subscribe kugira ngo bikomeze kugenda neza 5 kuri 5. Amahoro n'imigisha Nyagasani atanga bikomeze bibane nawe.